guys meze mute amaze ibyo mvugara nizere ko mumeze neza uyu munsi nje njyenyine rero sasa nje njyenyine iyo ndi njyenyine mubizi ikintu kigiye kubaho haba hagiye kubaho nyine kwemeza umuntu abanza nkamukorogoshora narababwiye ati ngewe ngiye kuza nje niba inshuti za Gatete mutazi kumuha ibitekerezo ngewe ndabifite kandi inshuti zanjye zirabimpa rero sasa hari ikintu ngiye kumukorera arimo araryamisha umwana mu cyumba ise mvuga ati wahita profita aka kanya ko nta kintu ndi gukora nta n'ikintu turi gukora nkabanza nkamukoma neza ntabwo ndi bubwire ikintu ngiye gukora namwe murakibona akunda kwicara ahangaha sinzi niba hari kugaragara neza ariko setting kamera nabonye hasa nk'ahagaragara bikumva sinzi niba hari kugaragara fresh wait mugiye kubona ikintu ngiye gukora mwebwe mukomeze murebe gusa mukomeze murebe ibintu ngiye kumukorera ndabizi ntabwo biri bumushimishe rwose nyine ndamutungura kameme nicyo tubereyeho kubakorera mwebwe guys arimo araryamisha umwana ndi kuvuga gake ngo adakanguka iyo ubuze gato yahita kumva nanjye kwitsamura biranze hano hari umuntu umwe wenyine hari umushuti wacu kameramani wacu nawe arabizi ko ahari ariko nyine nawe yihangane amfashe yigumire hanze gusa azajya ndebera ko biri kugenda neza kuri kamera ntabwo yamubona yicaye ahangaha yari yicaye hanze yibereye muziwe ari muri telefone andebere sibyo ishe wowe ndebere ko video itari buhagarare muzajya ubona nyine nsa nk'uvamo sinzi neza ko hano harimo fresh ko kamera itari bugwe rero iyi kamera yaraguye nyine twayisize ahantu kako nta muntu wari tubona idombe hasi gusa nyine byari bisekeje rero mwebwe stay tuned ko bavuga mwebwe mutegereze murebe ikintu ngiye gukorera Gatete ntimukureho urushinge sibyo ariko guys ndabibatuye ngiye kuzajya mukorera ibintu nawe azumirwa azahita avuga ati ibi bintu twajemo ntabwo tuzabishobora gusa nta mutima mubi uba uhari ariko si nk'uko mfite utugambo twinshi aramutse afunguye akambona ameze gutya ariko nahita nigira nk'umuntu uri gukora ikiganiro runaka akambwira ati ikiganiro urinda gushyira kamera mu madirishya ariko ntabwo ari buze ndabizi umwana bisaba kugenda nyine yafatishije fresh guys mutegereze gato murareba ibintu ndi bumukorere gusa shimwe nawe nyine yirinde kwinyeganyeza ku buryo atari bumurebe akamenya ko we ari wiyicare gusa uzajya uhaguruka nyine ugire gutyo urebe ko video irimo neza kuko nyine ntabwo ngewe nabyiza neza ko nabikora fresh kandi abantu b'inshuti zanjye mukunda ko nkoma Gatete mujye munyandikira kuri Instagram mumpe ibitekerezo amazina yanjye kuri Instagram ni Daisy Rwanda sibyo abashaka guha Gatete ibitekerezo yitwa Zabayo Gigi nawe mujye mumwandikira Zabayo Gigi official mujye mumwandikira mumuhe ibitekerezo ajya mbwati singiye ko nta bantu bajya bampa ibitekerezo kandi ngewe bahora banyandikira bakambwira tuzakora utungoto nakangaka ngiye gukora nako umushuti wanjye yambwiye rero guys mujye mumubwira atazagira ngo ntago mwaba mwitayeho kandi njya mbona mumufitiye imwe nyine mugahita aritonda biki ntabwo yitonda nuko aba adafite ibyo ankorera kumva rero guys reka mpagarikira asa nk'amagarike cyangwa oya reka mpagarikira ahangaha cyangwa ndabigenza gutera nicare hano se hansange musange mu cyumba bigenze gute ariko reka mpagarikira ahangaha mpite nongera mfata indi video kugira ataza kanombe reka iyi tuyagarikira noneho mu kanya naza bari bwo dukomereza
numva umwana igiye kumureba nitsaba umwana yasinzira agiye kuza ndahita nza mpite nicara ahangaha n'igihe gutya mpite nkora ibyo ngomba gukora. Guys, turaje mu kanya. Rero guys, ndi kubona yatinze gusohoka, ahubwo njyewe reka ninjire, sibyo? Reka ninjire mu cyumba ndebe ukuntu bimeze, nyine se nk'umukorogoshora, nyine nk'umubwira ngo aze hano muri salo, urumva? Nk'umubwira ati mwana yasinziriye ngwino, ubundi mpite nkora ibyo nkora. Video irimo neza, fresh ndimo, naza akicara hano araba arimo. Fata kugeza ku ngunda haruguru. Aha ku ruhande Nakuyemo. Nta ribi, ahubwo nubona ntabwo urugi ruri kuza. Yego. Ariko kiriya gikuta cy'urugi cyo kirimo. Urugi nirwo rutari. Use nk'urushya. Ariko nubona ngiye kuri za gahunda, uze kugeza hano ko niho ndi bube mpagaze. Ngejeje hariya serire iri kuzamo. Nta ribi. Reka njya mu cyumba cyo kumbwira ati waje ko umwana yasinziriye kuri iki cyumba. Ngubu ntabwo yasinziriye. Ntabwo arafatisha neza. Yafatisha. Wivuga cyane. Namara gusinzira ndahitanze. Yasinziriye pe. Oya, wivuga cyane. Uzi urumva ariko ubundi kuvuga uko nguko ntakanguke. Numukangura uramuheka. Ngiye kubona icumbi saa kwituza. Yego, nasinzira ndahitanze. Fungura gake. Yego, ugiye gusokoza. Guys, nanze kuzana umwana ntabwo arasinzira, ariko ndamubwiye ngo naze turi muri salo, naza nyine naza turakora umuti. Ariko ibaze nicaye nkategereza akongera agakubita nk'iminota 10. arimo aratuma bivamo. Mba muri mudu yo kumukorera prank, kandi nje numva nashyushye, none ari kunca intege atinda. Guys, kandi hari ikizuba cyinshi, none ndi kumva ndushye nshaka kuryama, ariko ntabwo nari kuryama ntakoze kano kantu, kuko nabemereye ko buri munsi tuzajya tubaha video. narabibemereye rwose, tuzajya tuyibaha. Amagambo yashize. Aseka ari gutinda. Be nanjye no kunyitaba ngo adakangura umwana. Ariko guys, kambabwire, njye hari igihe ntekereza ikintu cyo kumukorera ngatekereza bikanga. Nagiye njya ntekereza agaprank ko kumukorera bikanga neza bikanga. Ariko abantu mudukurikira rwose mujye mutwandikira inbox ni Daisy Rwanda, Daisy _Rwanda. Guys, mujye munyandikira inbox mumpe udutekerezo two kumukorera, sibyo? Kuko ndabizi ntabwo nyine nakora ibintu bimubabaza cyane, kandi iyo byamubabaza, iyo abonye kamera aracururuka, ntabwo ajya atinda kureka kuraba.
Yajya gusinzira. Sinzira. Ishimwe. Niba wamusize se. Nanjye nari nshatse gusinzira. Bitatu bisenye. Akiri gusinziriza umwana wagira ngo ntuwuvuga. Akaba yasinziriye iyo yafatishije. Oya, abatarafatisha. Niyo wavuga gute ntabwo yakumva. Abatarafatisha mbari. Aba yafatishije be. Ni ukuri. Uyu munsi niriwe mfite ubute mu buzima. Mbega izuba ryari rikaze. Ariko nanjye narivuye ku ishuri numva meze nabi kabisa. Izuba byari danje. Kumva naryama ariko nanone nareba ukuntu ameze ahubwo ati ntabwo twaryama aya masaha. Ese ishimwe ko wamusize hanze wenyine. Tuzi ko yari gukina game y'imodoka. Nakunda imodoka kubi. Asa ntayikunda ko usigaye haraye muri iyi minsi. Imana izayibona. Aho uzayibonera ntaho uzagukira ahubwo uzagenda umeze gutya isi yose uvuga ati mundebe. Kamera zizamfotora. Nandi kubwira Ishimwe ngo umunsi naguze imodoka. Ngikunze nk'ibihumbi ijana. Gifotora nishyura, gifotora nishyura. Ahita ambwira ngo ntabwo byakunda asebe. Wajya umbabarira. Uzabanza urye nk'amafoto nk'ijana kugira ngo nyine wumve ko imodoka. Kugira ngo mbanze mfiringe imodoka. Be. Waretse. Urabura kumurira aka massage. Okay, reka nkagukorera. Ese ni massage. Ariko abe mbabagitse. Mbabarira be. Sebe wawe. Sorry. Umuntu uri kuvuga ngo mwiriwe aya masaha. Hari akagahunda nari ngiyemo rero. Akagahunda. Kari kagahunda. Hari gahunda ngiyemo hari umuntu dufitanye gahunda ngiye kureba. Gohe. Uraza kubimenya ntashye. Be. Ugiye kunsiga hano njyenyine. Ese hari ibikondo umara iminota mike umwana arasinziriye. Arajya gukanguka nanjye ndi kugaruka. Nari ishimwe se saha. Kanishimwe. Ishimwe saha hari. Nese ishimwe ni wowe. Oya bavuganira iminota mike hari umuntu ugiye kureba be w'umushuti wanjye. Ninde? Umushuti wanjye. Ninde nyine? Inshuti zawe nziza. Asebe. Baje kugira ngiye. I'm coming. Serious? Ese be waje kuganira? Taje. Fungurira. Guys, reka mbabwire. Arankubita noneho. Ngiye gushaka imyenda yo kwambara. Ngiye gushaka imyenda ko mubwiye ko hari gahunda mfite. Ngiye gushaka imyenda iri bumukore ahantu. Munyihanganire gatoya gutinda. Ngiye gushaka agakanzu kagufi ku buryo atari bwemere ko mva hano nkambaye gusa ukuntu ari kukabona. Guys, ubwo prank yanjye igiye gupfa. Nakabonye agakanzu nashakaga. Okay guys, stay tuned. Ndaje nkongera
nshake na gakapu njyana. Mwana we umwana ndamukangura. Mwana we nshuti zanjye abavandimwe. Guys, ibi bintu ntibizoroha. Ibintu byo gutuma nikangurira umwana. Arimo ndaje. Arimo arampamagara. Ukuntu ibintu bari kuvuga. Ninkangura umwana kuko mbega ikanzu noneho. Nuko guys, ndimo nditegura ariko ndikubona ibintu bitari bworohe. Mbuze impeta yanjye noneho napfuye. Ubu yaretse kumamagara mwanza amupangira kwe. Ntabwo ngiye kureka kwambara impeta kugira ngo nabyo bimurakaza. Ngiye kwitera n'agaparufe kugira ngo yumve ko ibintu bikaze. Guys, ukuntu nambaye noneho aranyica si ukubera. Kanambare Jeannette. Ariko mama asohoka kumbaza iki? Abantu koko bari kumbaza iki mwaka byane. Dore ko nari nkanguye umwana. N'umuntu namutindiye aranyica noneho. Ugiye Yambara utuye dukweto. Kanambara izi mbizi. Be please. Be deka nakubwiye ati ndaje nkureka mbaze nambaye namukerereza. Mbese wambara iki? Be waretse. Oya ntabwo dusiga hano. Be wambabariye koko. Ko ndi gutinda wambabariye. Ntacyo reka mbaze nambara inkweto ubu ibindi bivugana nicaye. Ntabwo hano. Ako be ko mbona ndi kwisaza noneho watuje nkabanza nkambara inkweto nkakubwira uzi gute se watuje ugiye tuza nyine ndaje inshuti yawe ntazi wanze kumbwira
ishi wambara ukaza kanyiza mushuti wawe sebe ugiyeho ubundi please kamaze nambara inkweto ibindi nabikubwira ngiye natinze pe byonyine muri nabonaga ngiye kumukangura kubera kwihuta byahatari akimanisha nambaye gute simbabarira be ntabwo vana turareba noneho turareba oya Jesus Christ wambabariye ukama inkweto none inshuti igiye kureba n'ibindi zara ntari ibindi ayikubwira banzimbwi izi ngizi ndi kubona ziri bumvune kubera ukuntu ndi kwihuta nambare zino be nambare uzambara ugiye ariko nakubwiye ngo mfite proti ntabwo uri buve hano reka nambara ahubwo ziriya zindi ko zino ndi kubona ni ndende cyane pe iyo proti ntazi zino sinazambara ndi ako be urabona ukuntu wambaye yuko zino nkweto zaracitse ngiye gufite n'imitso kuzidodera so nazambara zihita zicikira rimwe nanazambara ntabwo shadara wa muhungu yazimeneye hirya akubye wambaye inkweto zane mwiyambarira ugiye ariko nakubwiye ngiye kuri mushuti ngiye kuri proti amwe ubuhe mushuti utari kumbwira uretse ko narashitani muri uyu mugoroba ko ndi kubwira ko natinze waretse nkigendera ko utari buve hano reba n'ukuntu wambaye be wambara ukareka nkigendera ukareka kuntera umutima muri aya masaha nese uzingiye mu biki uzi gute ko ntagiye gukorera amafaranga se ayo bayakorera bambuke ko nguko nese nambaye gute wambaye ubusa nese unana nambaye ubusa ntabwo nambaye ndetse iki ngiki nambaye ni iki si ikanzu zona atari ubusa wambabari ukandika nkigendera niba udashaka ko njye nawe dushwana ntigendere nayibuze ntabwo nzaho wayishyize ako ni wowe mushuti ugiye kureba ngiye gusohokana n'abashuti banjye ugiye gusohoka udusigara njye n'umwana ese ishimwe ntahari ni muri kumwe ese ari bujye kugenda ntabwo ese ishimwe ni wowe nese si muri kuganira urasohotse be ntabwo uva hano reba ukuntu wambaye ugiye kureba inshuti nizeye inshuti ubundi ntazi utari kumbwira benyine nambaye kugira ngo ibi nibyo uri bwishimire ujya heza utari bugende be ntabwo uva hano ugenda udusige n'umwana reba amasaha biharetse nkigenda nk'ubu naringuye nziriki ntabwo uva hano baretse nkigenda ujya he abafite iyo bajyaga baragenda reka nigendere bareke bagende nyine be wamubariye koko oya waretse nkigendera be ujya he reka ngende ujya he ngiye gusohoka n'abashuti banjye ubundi abo bashuti musohoka kuri Saint Valentin n'abana tugiye kurya Saint Valentin nyine natwe tugiye kwizihiza Saint Valentin udusize hano none ese ni gute usangira Saint Valentin n'inshuti zawe usize famiye yawe Imana
naguhaye irusha izindi. Ngomba kugenda wabyanga wabyemera ndagenda. Nushaka na saa sita z'ijoro ndagenda. Wabyanga wabyemera ntuva. Akobe. Kuki ufunga umutwe? Waretse nkajya kwirira inkoko. Inkoko se ziki? Nirutizinde. Genda kuremo iyo kanzu. Ese ugutwaye iki? Ni ikanzu n'ijipo. Ni ikanzu. Nese ugutwaye ikira nitambere. Hano naberewe se. Genda ikuremo be. Hano umugore wawe ataberewe. Nubwo mbona hano. Genda ikuremo. Hano ntaberewe. Jya gukora niyo. Ese kuki ushaka kubikora bone? Jya gukora niyo kanzu. Ntabwo gikuramo. Jya gukora niyo. Oya, umunsi ni kuri Saint Valentin ngomba kwambara neza. Ngomba kwambara nk'umugore wawe. Ndayicarana. Guys, uyu munsi turi kuri Saint Valentin, yanze ko nigendera. Beoya. Uyaziki. Nta kintu kibi ariko wakoze. Nta n'ikintu kibi navuze. Akobe. Nta n'ikintu kibi wavuze. Oya. Dore ibyo tuba turimo hano. Oya. Ngaho icara hano. Oya. Akobe. Ese isoni zikwishe. Oya. Umva si nyine mutameze hanze. Oya. Tuvugane wafunguye. Ufunguye hakiri kare utameze hanze. Befungura mani ishinga y'injiri. Ishi. Ese hari ikibi wakoze? Oya. Ese uzi umugore wawe? Ngo isoni ziramwishe kubera ko yarabwiye ngo nimwicareho rata mundebere nawe. Ubu umuntu ugira isoni zo kumpakeya kuri kamera. Oya. Ishi. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day, babe. Likewise. Okay, ngaho ngwino rero wicara. Ese urufunguzo rusize? Urufu. Ngaho ngwino. Oya. Ngwino wicare. Yes. Ngwino wicare tuyavuge. Oya byarangiye. Neza ubu biragenda gute? Kugiye kwanga kuza biragenda gute? Akombere ibintu kumwana nukoze. Mukoreye iki ko nanjye nako? Injira. Jya. Ishimwe. Nayizimije man. Wayizimije. Hello. Nunzimirize kamera ninjye watangiye ikiganiro guys. Uyu munsi turi kuri Saint Valentin. Nari ndi kumubeshya n'ahantu ngiye kujya, nashakaga kureba ko ari bwemere ko ngenda ariko ko mbona kugenda bizangora. Ko mbona kugenda ahantu utazi bizangora. Ako sibyo ko akabukara kunani. Nese wanjye nyine nahazi. Kanguhishe basi guys, isoni zamwishe. Ariko uyu munsi happy Valentine's Day ku bantu bose mufite abagore, mufite abasheri, mugire ibihe byiza. Abayizihije mu rugo nkatwe, abasohotse mwese mugire ibihe byiza. Hari abayizihije bari mu rugo n'abayizihije bari ku ishuri. Hari n'abayizihanye n'abasheri b'abandi. Ese ko twagiye kwishuri. Kuri statu batangiye kwandika ngo hari umukobwa mbonye ku masitatu 6. Vugishwe. Ni ukuri mu kanya gato. Ari kumwe n'abatandukanye. Aha. Hari n'umukobwa nabonye wapostinze sheri. Umukobwa ariko. Nese amazi yanyura y'amazi. Wapostinze sheri we? Umukobwa. Neze njye kuzana n'amazi. Ese sinamukweretse. Wambaye ukamunyereka. Ya postinze sheri wiwe w'umukobwa. Sheri we w'umukobwa. Sheri we w'umukobwa. Abakobwa babiri.
Gatete yaje asanga ndi kureba uwo bapostinze ndikomo n'uwo mukobwa se asa n'abahungu ahubwo uti n'ubundi rega n'umukobwa bamupostinze urabifite se ngo nanjye ubinyereke ngo nirebere shana guys ko isi ko numva igeze kure ukabona nanjye ndifashe posting igikobwa kigenzi cyane ngo happy sha ndakurahiye hata abashuti bacu hari umushuti wacu nabonye meze neza ugire umunsi mwiza turagukunda cyane ngewe na Gatete na Mori turagukunda nambaye ibintu bigufi nyine niyo mpamvu bimbangamiye nagira ngo ntago ngewe njya nambara ibintu bireshya gutya ariko nkiri umukobwa narabyambara no mufana wanyu Scovia nawe uyu munsi nashiye aramufite Scovia happy Valentine's Day ndashaka kuvuga ngo happy Valentine's Day happy Valentine's Day ndaza kwandikira mu kanya mbikubwire wa muntu wacu Cecile happy Valentine's Day yacu dukunda cyane New York akobe yasenye ko mutabimbwiye ubu ishimwe happy Valentine's ko tutabonye posting twabigenza gute abantu batapostinga ntabwo nigeza posting kandi afite she ngeshe rwanda mu posting abana nese shire bahana saa 11 ziragira muri WhatsApp n'ibyo byatumye utabibona yego vugisha ukuri wamuposting posting mbwira mbikwereka telefone ya Gatete se kwihari we bya bintu wagize muri WhatsApp yawe ubundi abantu mukoresha za GB koko nane se yawe neza abantu ishi neza abantu Bernard kino wavuga ati ari gushakira ijambo rigukwiriye muri iyo dictionary guys kana nakurema bino bintu reka dusoze sibyo mwakoze nyine kudukurikirana Imana ibahumurize twamukomye gatoro ishimwe nawe yakoze kumfasha kubanga bw'ibyuma ngo Gatete yasededa ibikoresho byarabonetse ubu kuzajya umuntu atereka kamera akigenda ese ku mwanya ko cyagenda guhamagare ukaza rero sinaje mfite telefone yanjye nyine ndi kuko nyine telefone yari iri hariya ubundi ntabwo sibyo ko yari ari kundebera ko ese ko nta ndi kubona ku idirishya iki telefone ntayo uri kubona ntayo nabona ese wari kuyibona utabyitayeho kuhareba be ntabwo narebye karese wabonye njya mu nzu sinenje kukuganiriza kugira ngo utaza kugira ngo umujijishe kubera ko nari uzi ubwenge iruhande yari guhita hareba uzimuka n'impeta nanebuze bya Serena nagiye kuyambara ndayibura ndavuga ati noneho Imana nashimwe ko nyibuze arambaza ati kuki ugiye ntameka guys reka tubareke abantu bakunze kano kantu mu like kuri ku kiganiro turi bisireho zibyo mu like and then Gatete kugushakira ijambo rigukwiye azibyo nta kintu wabwira abakunzi bacu koko nta kintu wababwira Imana ibamugisha umuntu byakoze ku mutima cyamaye guys katubareke diploma ariko mukore subscribe reka guhagarika mukore subscribe sibyo mukoreshe ya comment muduhe comment abantu badukunda mu bitubwire bita biduha motivation noneho yo gukora ibirenze biyo kuzamukora plaque akarira noneho kazayimukorera ugarutse hari n'abandi nabonye bashyize muri comment ngo from Murenge Imurenge goshara Imurenge Imana ibahumugisha guys subscribe ubundi nicyo cyambere na Burundi Burundi bo ni benshi Frank utaha uzayikore ugarutse uze yakuze na telefone wayikuye ajye kubona abantu uraje ariko uziko ari byo ese ko tubivuze ariko nzabikora yarabyibagiye asaza bakibyibuka ndakurahiye ntabyo yaba akibuka ntabyo waba ukibuka be ndakurahiye ese wagiye unkoma nanjye ko mba nategereje kumakana ese abantu banjye naherutse bama yo people ma people chatakula believer nagendere ki kamera hanga ubundi niho yari imeze fresh ma people ko mwanye bagiye akasenda bakugwa agaje aka akaye
aka ntabwo namukubwiye uzagenda umubwira ngo nanjye mbwira reka abantu banye n'abanye nabakubwira be oya nawe umuntu ugukunda azakwandikira uzi ko umaze kugira ufite timu nini kurusha iyanjye fo ishuri gakura ubwo numvaga ngize kurundi mwasize ngo tuzinyire akamwe guys bye mugire ibihe byiza mugire Valentina nziza mugire Valentina nziza natwe turasoje natwe ubu ngubu tugiye gukomeza kurangiza umunsi wacu neza ako twebwe iminsi yacu barase Valentina guys bye rero